Wavuze uti Londoni yaketse yuko wowe na Muvundo mwagiye guterana amada. Kuma nanjye superi ntabwo si ubwo superi ubwo ntabwo wagushaka ukundi ukuntu ubivuga neza utavuze ukuntu ibintu bimeze ugahita ubivuga gutyo. Ariko superi ntabwo ubu nanjye njya gukikira nyura ikibungo ngo ureba ngo urebye ngo urungurutse ngo uhengereje. Yabaketse ko mwagiye guterana amada wowe na Muvundo. Wenda superi ntabwo muramwumva neza, reka njye Matilda n'umuntu wanjye reka mwibarize. Amatiri, wowe na Muvundo mufite gahunda, mwakoze gahunda nta kibazo, tumenye ko njyewe nshobora guhita nigabanira abana. Ugabana abana? Ugabana abana gute se we nande? Njyewe nkafata umwana nkamubera tonto, na superi agafata umwana akamubera tonto, gusa baba bamaze kuba babiri nyine. Ni ukuri kw'Imana nta kintu kigeze kiba, usibye ko nyine Muvundo yari yansohokanye njyewe na Lidiya akatujana ahantu tukajya ibintu bita hamabiya. Yari yahembwe. Ngo amaki? Ngo amabiya ama habanza ha. Mbarata nkwibarize Mati, ibyo ni ukuvuga bakuguriye wari umugati hagati harimo inyama harimo foromaje n'amashu n'inyanya. Iyi nibyo. Oya ntabwo babyita gutyo, babyita hambaga. Rata. Iyi ni uko bari kubivuga. Ni uko nguko babyita. Ikindi kandi ubwo nguko nkubaze nanjye ngo ngutekereje neza Matiri, ntabwo wari ukwiriye kubanza ukabwira sheri wawe ko bari bugusohokane ukagenda abizi. Reba nk'ubu ngubu yavuye mu kiyedi yinaniriwe acana kugurira pizza azingaraza mu isangire, ageze aha ngaha asanga ntabwo uhari. Urumva utamuhemukiye wowe? Musabe imbabazi Matiri. None se iyo nduzi uvuze irihe? Uri kuvuga pizza?